Ikaze mu ikinamico murage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembero urabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murera ndetse na Cyuza barabaramutsa. Nahabo mu mirambi ya Nyarwaya bongo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico murage maze ubigireho byinshi byubaka. Ariko senta umuntu w'umukobwa koko reba uyu mwanda n'ukuri inkweto mu masafuriya do ikariso ku isahane ndebera igikombe mu masuti ibi ni biki koko dore aho ngo n'amacupa y'inzoga n'itabi oya rwose ibi ntago ari byo mbega gusinda isumeso n'icyo mukondo kwerekwe mama jesi mwiriwe oya ibi ntabwo ari byo da ntabwo bikwiriye umuntu w'umukobwa nkawe umukobwa ndindese muri umukobwa se jesi ni umukobwa ariko shaheje ikizungu cyaraje kiranzonga kwerekwe tumwe bitabi ibiyoga byinshi sinzi igihe rwatahiye Ubundi ufite inshuti y'umuzungu noneho ariko mana jesi wagiye usobanurira umwana wawe mama jesi ubuzima mbayeho musobanurira iki kuva nafatwa ku ngufu nkamburwa ubusugi nkaterwa inda nkabyara ku myaka 14 aha ubwo ntirukwiye kuba urwitwazo da kubera siki wahuye n'ibibazo none uri kubyongera gute se oya ntabwo ari byo ese ubundi uwo muzungu ni indaya cyangwa ni inshuti yawe da mumbarize uyu mwana ara hari indaya umugabo ibaho ko abagabo ahubwo usanga babita ibirara indaya ni nki umva Naga sasa kakazungu kawonye nkaraga kibuno. Cyore. Kati yunira munyabudembo higabandi. Zuko yisa nyita super red. Eh? Umva da ibyo bireke. Yakwishyuye se nibura menshi. Of course. Hari amadolari ya mayi. Eh? Hii, erekana nakanguwe na saa kumi mu cyakara mbaza niba nta kivumbi nabonye. Naho ubundi nari kuba nanaruhutse. Papa kuri yararakaye namubona azamuhemukira. Ntabizi. Erega kivumbi nawe yarakabije. Ariko rero. Yarakabije rwose. Abantu rimwe na rimwe muranansetsa. Tugusetsa ikizi. Kwina afite imyaka y'ubukure. Ha kugira ngo saha kuma hano umukobwa we na kindaya ye hariruka kuri kivumbi kuko. Ntabwo kwina ari indaya. Are we. Umva yo nawe. Igisobanuro cy'indaya se ni igiki? Ni iki se nyine? Ubwo rero ziko bivuga umuntu wicuruza akajya nabyerura ku mugaragaro. Ariko nyine queen ntaraba indaya. Ahubwo nyine ari mu kigare akenshi aterwa n'iyo myaka barimo. Siya myaka ni mibirego. Kandi rega ni na cyakivumbi cyamushutse. Arewe. Wahese ko cyo nta muntu urabasha kugushuka. Mujyamo ndakera umwana. Ibyo ni ukurema agatima saa 10. Ariko kandi akuye kumenya ko nta mukobwa afite. Ahubwo yabyaye igihomoro. Ariko this is saa 10 ntako abatagize. Nukuri. Niba ari uguhiga kivumba ari kwivuna. Kuko ejo cyangwa ejo bundi niba nibuka neza. Nabonye queen ari kumwe n'ikigaba kigikire mu modoka ihenze kandi babonaga katwawe kashamare. Gasika. Hanyuma ni wahita uhamagara saa 10 ngo umumuregere. Ewe. Nge yaranamubwiye. Nanjye namubwiye kumureka. Ariko arambwira ngo abona mukunda. Gaho nabibaza. Amukunda iki se ko bashaka kuryamana nawe? Ariko shaho ndashaka kuzaca inkoni. Nkajya ngenda nkubita ibigabo nk'ibyo byose. Njyewe bintera umujinya. Ese mama Jesse, inkoni zagushirana. Ndumva mu nda yanjye hereye aho we wagira ngo bandashye. Beke kizungu. Memba se ngutekereza. Gasaza ntigashobotse. Nuko nta kanya dufite. Ariko nawe re kuburaya da. Re kuburaya pe. Ibaze. Ariko ibaze nk'urwo ruzungu. Ubwo yaba yaguteye inda. Ayo mahirwe se nayo kuburaye. Niko. Numfira. Ni na muntu w'ibudembe utakwifuza kubyara umwana uvanze impozombi. Niko. Ndahambwira. Nenda ndashaka umumetis. Nge Jessica sinkunda abazungu. Dada rero abayumva abantu bose ari nkawe. Reka ibyo tubireke. Hanyuma rero dada. Urabizi ndi muri gahunda yo kwishyuza isanzwe nkuko twigeze kubivugana. Ndabizi. Eh. Ukabumereho rero. Nyine none se urabona ko ibintu byoroshye. Ntabwo byoroshye pe. Nkeneye amafaranga. Jessica ari kwiga nabi ku buryo bugoye kandi bitari bikwiye. Nako ni mutwishyure natwe tubeho ariko. Erega icyiza nuko tutagiye no mu nkiko. Tukaba tubishyuza ku neza. Arewe. Sibyo. Iyo mujyase mukareho ukuntu tubatsinda.
Maze bose bakavuga ko ayo mafaranga bayishyuye Papa Jesse. Nta kibazo nyine bakagaragaza aho bamwishyuriye. Eh. Ngaho shaho twishyure da. Aha. Jesse. Ngamere ziri yashakoshe. Iyingi yise. Oya iri itukura. Eh niri. Harimo amafaranga nako harimo amadorari nge nzagenda mbahaye nzajya ngenda mbona kugeza ashizemo. Hakira. Ariko iyi sakoshi ni nziza da. Ni nziza. Iyi nayihawe na Steven nawe ni umuzungu wo mu Bwongereza. Mama Jesse. Ndakumva. Irakira mbe nguhaye amadorari 30. Da. Aya madorari ubusa yo wasambaniye. Umva kandi. Oya, aya sinayafata pe. Ngo iki? Oya. Yareke kuyafata uburi kumpimo. Ariko ye. Ubwo rero. Ngaho nimumvira hasena niruhukira. Nta soni. Hako mama yafate. Byose bitwaye iki? So kwa se. Ngo ngasa uko akwishyura. Ubaye amafaranga asa yo muzungu yaraguhonze da. Byose bihuriye. Ko nawe da. Ese Jessica. Karame. Waje tukajyana mu kirora ahantu. Mama J. Aya madorari yafata cyangwa ntabifata. Ese mada, ubwo ibyo byose dansi rero bikoresheje igihe amaze ahangaha cyangwa? Ntabwo ari byinshi, nk'uko ibyo wamukoreye byose bigomba kwandikwa. Noneho bagahuza inyandiko z'abaganga bose bagiye bamuvura. Ahubwo se usanze arangahe muga? Uragira ngo se uhite uyishyura? Nishyura nduhe Marigo. Nagira ngo numve ko wenda wamfashaho make. Ubu yabaye menshi kuko twakuvuye nk'umuntu wishyurira. Ariko uza ko ufite ubwisungane mu kwivuza yari kuba make. Gusa iyo uvuga amafaranga ntuvuga umubare. Nyine aho ngaho handitseho angahe. Genda kubaza just a figure. N'ibihumbi 39,400. Urumva ko atari menshi cyane ukurikije iminsi umaze aha. Mana we. Ubu se koko nzayakura he muga? Marigo, uramfasha iki ko ari inshuti yacu kandi yifashije? Icyo ngufasha no kukugurira sambu yanyu isigaye ku kiyaga ubundi ukabona uko wishyura. Marigo, ntukamere utyo. Inte? Uyu si mubyara wawe koko? Hello. Ugomba kumufasha nkuko nawe yazakugira neza ikindi gihe. Oya we. Marigo, kariya gasambu ko ku kiyaga niko turambirijeho pe. Nta mafaranga tukigira niko duhinga konyine. Gasake nawe urabona ukuntu ari kwitwara. Agasambu ko ku kiyaga niko murambirijeho. Ubwo nyine mukomeze murambye. Unarambye kwa muganga ariko nuko nta kundi mbona bizagenda. Mufashe pe. Ubu koko niwe wanyuze utyo Mariko? Mugize nte. Cyangwa ni ukumfatirana ko kubona ko gasake adahari. Ubu yaba wari kumusuzugura gutya nkaho utanze koko. Gasake se ni iki wanjye? Gasake ni iki dansi? Mbwira. Ahubwo rero ndabona urimo no guhuza ibintu bidahura. Sinzi niba nta n'ubundi burwayi waba ufite. Urumva. Wakubise ahubwo nawe ndabona byivanze neza. Umugabo atumyiza hano kwa muganga. Urumva. Yisangiye abandi bagore nawe urahura piga ingoma tu uriho urivugira amagambo atagira 12. Isi zamwiyishyurira ahubwo nyine mbwira niba washobora nibura no kuba umboneye make noneho bakaba bandekuye. Yewe erego uraruhira ubusa ntakiyakumarira urumva kandi nyamara mwirwa murata ngo muri za mashuti. Dore rero igisigaye nge nabagiraho inama. Mugurisha umutungo wanyu mwishyura uva ahangaha urumva naho ubundi uraza guhinduka imfungwa ujya wiri gukoropa ahangaha. Oya Marigo. Ibyo ntaho bikiba mu rw'intore. Urumva? Niba wanze kumwishyurira, uragira ngo hanze ani hari abandi batera nkunga babagira neza. Humura ntabwo uzakoropa dansi. Urakoze ratanyira nzi. Ureko uyu mari gutagira impuwe w'umwiyemezi gusa. Dansi, ni wowe nyise umwiyemezi se? He? Harya ubwo uyu nyiranziza unkangisha, ubwo ngo kumara iki? Kukubwira ko abatera nkunga y'ibiki ibintu ntazi ibyo ari byo. Ubu urasagiye kukuguriza ngahe. Ariko ubundi mwake mwireba nanjye mukandeba. Umva Marigo, itware neza aha hari amategeko ahagenga. Urumva? Kandi nuyarenga birakugendekera nabi. Giye wahereye. Ratanyira nzi uyu nguyu umwihorere. Uramfasha ute? Ubu rero dansi ntacyo nagutangariza ubunona. Urumva? Reka mbanze mvugane n'umugabo wanjye. Ubundi ejo nzaza nguha amakuru yuko twavuganye nuko bizagenda. Aha, si ibi navugaga? Ubusa ntugiye kongera ukaharara? Ngo nawe wabonye inshuti wizera rero igiye kubanza igahamagara umugabo, umugabo akayiha go ahead, ubundi bakakure kugataha. Umva. Okay. Sawa. Dansi. Reka njye kureba muganga mukuru ndaje gato. Ihangane. Yewe. None se koko muri ko? Sha uwandetse kumvugira ukangira inama koko.
noroherwe hanyuma mburu konsoka ahangaha koko uri mu byara wanje ugomba kwemera nka kugurira kare ya karima bitaba ibyo nyine ubwo ngubwuzemera umukozi wahanga ariko dasira tujye tugira ukuri ubundi subu wacika bakamubura noneho ukantwaza ibintu wowe dasira ucika se he ugacika se ukajya hehe ugasanga gasake mu buvumo none se ubundaguma hano koko bahungu we yewe niri byago byatsi bimwe inzira koko ye pangara cyakora muri iyi minsi uragerageje pe cyihorere wa mugabo ariko humura bizakemuka ubu nyuma harakurikiraho iminsi yerade ntago byoroshye bizakemuka se amaze gupfakara hari igihe nyoberwa impamvu abantu bubu batareba kure bikanyobera yewe mikwe ndakumva pangara kosanze mvuye hariya mu cyumba Saverina rwariye yerurutse neza neza ntakigenda pe mwana wanjye we kandi mwabona Saverina ducitse kandi mwarabigize imikino mukecu nanjye numva ubwoba bwantashye n'abaganga baje bamukubisa amaso bagira ubwoba barambwira ngo mbe ngiye hanze ntakigenda pe ubwo ntiwasanga ari uko yatakaje amaraso menshi yewe byanyubeshye oya we byanyubeye rwose nanjye ubu ngubu byanyubeye ukoye mana yanjye we ubu tugize ibyago Saverina n'agapfa koko turiya twana twabo twandi oya oya mbega ishyano ryaba ari guhicyuza oya umukecu oya ntabwo nawe narahombye ngakina bigeze aha nkirya nkimara ngo nindangiza mpfakare oya rwose ariko musigeho rwose ibyo mwihangishijeho ni ibiki koko oya rwose ntabwo byakunda wenda Saverina ameze nabi ariko ntacyo kandi hano rwose ni wabona bibarenze baramujyana no ku bitoro bikuru ahubwo mushaka ibindi muganira n'ubundi bari bagiye kumujyana mu gitondo hanyuma se baje kubuzwa n'iki yewe baje kumutwara bahageze mukecuru basanga hari ibintu ari kumutsindagira mu kanwa uhore wumve none se niba bamurangaranye natwe turangare ibyo bintu byo mvuga si byo ibyo bintu bamutamikaga n'ibiki mama aha ngo ni imiti yamuhaga yo kumukangura da pangara nawe utangiye kumbera umukwe mu bidore niyo yanjye ariko ibyo mvuga ni ukuri niko ubu Saverina apfuye byagutangaza bahise bajya kubimurutsa ahubwo ndabona byatsinze none ndumva mpangayitse pe ariko si ubundi mukecuru ureba wari uri mu biki koko mama ibyo bintu wakoze si byo rwose ntakore ibyo rwose uwo baganga bagize ngo iki koko ubwo ntibaketse ko ari amaroza umva nkuyame mikwe ninjye se wakwiragera umwana erega wanabikora mu bujiji utazi ko ahubwo uri kumuhemukira ngo ndijije imikwe sikomvuze narakubyaye ndakonsa urakura none icyo unshimiye ni icyo ngicyo cyo kunyita injiji nishyano koko nishyano ubundi se ko ariyo yayo byose ntibifite aho biva mama ujye wumva ibintu uko umuntu abivuze byanukaga bitese nawe iyo ubibona wajyaga gukeka ibindi rwose ubwo ngo ni umwe yavanze n'igisura n'amagi ariko kumenya uzimura wa mugabo we ubundi se ejo maze kumuha wabonye atari bwo yatangiye gukanura utarota cyangwa rota siki n'ejo warabimuhaye mama ubwo pangarasi yarakwihoreye rero nari mpaye se ko inzira nyinshi nkajya ku gasantere gushaka gashera naza ngasanga ngo yabimuhaye kandi kuva ubwo ntarongera kuvuga aho ntimunyumvira hanyuma se utabibwiye abaganga ariko si bwo ko namwizeye nkanyira numva ko ari gufasha Saverina urumva nari kujya kumurega koko hama hamwe rero ubona ingaruka oya rwose kuko n'ubundi ibi byose nawe uburangare bwawe bubifitemo uruhare kava si rwose nawe kumfatanya n'ibibazo nibereyemo rwose ubwo uzi ukuri kunjombe bikwasi koko niko mukecu ndagusabye ngo ntihazagire ikintu wongera guha Saverina urabyumva asikigariwe nongere nkwanagirize mikwe rwose bikwege ibyo avuga n'ubundi wasuzuguye na kera oya wewe mubeshya rwose njye nyirayazana wewe mubeshya mukecu byose bitegwa nuko ntawe ukinyumva muri mwese nyamara turakumva cyane turakumva pe nanjye ni nyo rwose pangara ahubwo ni wowe utsimbarara ku bidafite agaciro umva mbese ubiye mwa mwarakwishyana mu bantu hari ikibazo kiba gihari mukecu nose kandi ishyano ryo niko mukecu mukecu ni mukecu wiyumvire gusa tuzagera tuvuge injangwe mu mazina yazo niko mikwe uhishira umurozi akakumara kuki umurozi uhese kandi ku mukecuru rwose nawe numva kwa muganga mwahinduye ucisha amakeko kimikwe murimo gutonganira hano aba bantu rwose baherikare batongana yewe ibyo barimo mukecuru uracyakurikirana ko twabusabye gutaha umumbarize rwose umumbarize ndi neza wanzaniraga umumbarize rwose cyo gikora ubu nikore nahe nsize umwana wanjye hangaha mikwege nawe pangarasi mukecuru twamusabye ko yataha ntazagaruka no kwa Saverina
yaratumeneye kuva kare ubidufashemo rero nabimenye rwose muga kandi ndabikurikirana rwose umurwayi wacu usameza yewe muga nyibwirira amakuru y'umugore wanjye urebye nyine ndabasaba ko mwakwihanganira amakuru ngiye kubabwira inkuru se bwoko ki kandi sefe nabaye iki umwana wange arapfuye byarangiye naha dusubikiye ikinamico murage y'uyu munsi yikurikirana umunsi ku wundi kugira ngo amatsi kusigaranye ashire ni kuri radio ishingiro kwa gatatu kwa gatanu no ku cyumweru isaa 11 n'igice z'umugoroba ikinamico murage muyigezweho n'umurage Communication for Development ifatanyije na Population Media Center ku nkunga ya UNICEF.